Nyakubahwa Olivier Jean-Patrick Nduhungirehe akaba ari ambasaderi w'u Rwanda mu Bubiligi. Reka tumwakire ku murongo, ndabona rwose ku murongo ageze. Halo, mwiriwe bwana ambasaderi. Mwiriwe mwiriwe. Mwiriwe mute aho mu Bubiligi? Turaho twiriwe neza n'izuba ryinshi. Izuba ni ryinshi aho mu Bubiligi. Izuba ni ryinshi, harasa neza, abantu bari ku materase. Ngira ngo season ya y'impeshyi iri hafi gutangira. Ni ukuvuga ngo abadukurikirana bari hirya no hino, ubwo muri sangati aho ngaho. Ubu ngubu turi saa 12 n'iminota 20 z'umugoroba. Muhere muwe mugi kano kanya tuvugana. Ubu ndi mu mujyi wa Buseri kuri ambasade y'u Rwanda. Murakoze cyane. Aha rero ni kuri One Nation Radio, ikorera hano Austin, Texas. Nkaba nitwa Ramjani, ndi kumwe na mugenzi wanjye Bahati. Muraho Ntugire. Muraho. Murakoze kwa kwemera ubutumire bwacu kuri One Nation Radio. Ntibashimiye kuntumira. Hari ibibazo bitandukanye tuzaza kubaza muri cyane cyane ku biherutse kuba muri Rwanda Day aho muri uku kwezi turimo. Ese ubundi nyirizina icyo gikorwa cya Rwanda Day gitegurwa gute? Murakoze. Ubundi igikorwa cya Rwanda Day gitegurwa mu byumweru byinshi ndetse n'ukwezi rimwe na rimwe, ariko iki gikorwa cya Rwanda Day yo mu Bubiligi cyo cyateguwe mu gihe cy'iminsi ine gusa, kuko icyemezo cyafashwe kuwa mbere ushize. Hari tariki, ubwo ni tariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatandatu. Hanyuma rero dutangira mobilisation twifashishije association yacu, association y'Abanyarwanda DRB Rugari, yowe na Madame Pulcheri nyina wase, ngira ngo araza kubisobanura neza, ndetse na za local sections z'iyo association. Dutelefona abantu buri munsi, kwa dufite team y'abantu batelefonaga buri munsi, tugatelefona abantu, tugakoresha social media, Facebook, Twitter. Hanyuma ibyavuyemo namwe mwarabibonye, byari bishimishije, aho twabonye abantu 3000 baje kwitabira Rwanda Day hariya mu mujyi wa Gan. Babaye mobilize mu gihe gito cyane, ni ibintu byo kwishimira, bigaragaza ko diaspora ya hano mu Bubiligi ari diaspora iri dynamique, kandi ifite abanyarwanda bashyushye biteguye kwitabira ibikorwa nk'ibi igihe baba batumiwe no mu gihe gito cyane. Akandi kabazo k'amatsiko, ni iki kigenderwaho? Ni ibihe bisabwa kugira ngo Rwanda Day yemerwe, cyane cyane kazwe ku ruhande rwanyu? Ni iki kintu Leta y'u Rwanda yaba yaragendeyeho kugira ngo ibashe guhitamo ese Bubiligi konyine bwo ari bwasabye? Se barasaba bigenda gute kugira ngo bahitemo ahantu Rwanda Day yaza kubera? Ubundi ba ambasaderi ntabwo ari bo bafata ibyemezo nubwo babisaba, ariko ikigenderwaho akenshi nk'icyagendewe hano mu Bubiligi buriya ni ukubera umubare w'abanyarwanda batuye muri iki gihugu, kuko Ububiligi nicyo gihugu cya mbere mu Burayi, ndetse ubariyemo n'Amerika y'Amajyaruguru gifite abanyarwanda benshi. Ngira ngo n'ibyo ngibyo bishingirwaho kugira ngo habe Rwanda Day mu Bubiligi. Ariko Rwanda Day zabereye henshi, cyane cyane muri Amerika. Ngira ngo ya mbere yabereye Chicago, hari yabaye Boston, Atlanta, San Francisco, n'i Burayi yabereye. Rwanda Day yabereye London, ibera Amsterdam, donc ibera mu mijyi itandukanye. Ubu ndetse biragaragara ko n'imyaka itaha izabera no ku yindi migabane,
kuko ubu ngubu Rwanda Day iba ku mugabane w'Uburayi no ku mugabane wa Amerika gusa, ariko ndumva mu myaka iri imbere izanaba muri Afrika no muri Aziya. Urakoze cyane Ambassador Ndugire, ibikorwa mwakoze byaragaragaye byiza cyane. Igitangaje ukuntu yaje ituranye ariko yagenze neza cyane, kuko bivuze abanyarwanda bari i Burayi bari muri mu nzira dinamike cyane cyane. Ndaretse ko muri Amerika ariho abanyarwanda bari dinamike, ariko ubiriji twabakoresha mwakoze ibintu byiza cyane kandi mu gihe gitoya. Murakoze cyane, murakoze cyane. Ibi ngibi tubikesha abantu bose bimobilije, tubikesha cyane cyane abanyarwanda ba hano donc bibumbiye muri DRB Rugari, tubikesha ndetse n'abandi banyarwanda nk'abakozi ba ambassade nabo baritanze muri iyi minsi mikeya, nabo baramobiliza kandi banategura ku rwego rwa logistique y'i Rwanda Day, ndetse hari n'abakozi baje kudufasha b'inzego za leta zinyuranye mu kuorganiza Rwanda Day, cyane cyane nk'abakozi bo muri presidence baje badufasha mu kuorganiza, mu gutegura sare, mu gushaka no gutegura sare no kutegura uko yari imeze, biriya bikoresho byose byari bihari. Ngira ngo ni ubufatanye bw'abantu benshi bikaba byaratanze umusaruro ushimishije. Urakoze cyane. Buriya mubona ari minsi Rwanda Day 2017 ibasigiye, kubera ko Ububiligi mukunda kwesa imihigo cyane, kubera ko ni na Rwanda Day ya mbere yabereye mu Bubiligi, n'ubu ngubu n'ubu ngubu urakize mu Busenge. Iki kintu mubona ni Rwanda Day ibasigiye by'umwihariko abanyarwanda b'i Bubiligi? Rwanda Day yashimishije abanyarwanda batuye hano mu Bubiligi. Mbere na mbere bari bamaze imyaka bansaba Rwanda Day, bansaba kubonana na nyakubahwa Perezida wa Repubulika, none baramubonye baganira nawe basabana nawe, ni ibintu byabashimishije. Ariko rero Rwanda Day irenze ibyo ngibyo, irenze kubona nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuko Rwanda Day ni inama nakwita an interactive meeting, ni ukuvuga ko ni ikiganiro ku iterambere ry'igihugu, ikiganiro ku byerekeye ibyo diaspora yagezeho n'ibyisabwa. Kuko nk'uko mwabibonye ubushize, ibiganiro byari byiza cyane, kuko mbere yuko na nyakubahwa Perezida wa Repubulika yinjira mu cyumba cy'inama, hari abaministre n'abandi bayobozi bari batuganirije, hari nyakubahwa ministre w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane, hari ministre wa urubyiruko n'ikoranabuhanga, hari ministre w'ubutabera, akaba ministre w'ibikorwa remezo, ndetse na n'umuyobozi mukuru wa Rwanda Development Board. Batuganirije ku ngingo no ku bibazo bireba diaspora, kandi abenshi mu bagize diaspora nyarwanda mu Bubiligi bahora bibaza. Hanyuma rero na nyuma yaho nyakubahwa Perezida wa Repubulika amaze kwinjira mu cyumba, amaze no kugeza ku bari bitabiriye Rwanda Day ijambo, habaye interactive session abantu 19 bafata ijambo, babaza ibibazo, batanga ibitekerezo by'ingirakamaro bijyanye na investment, bijyanye na no kubyerekeye gu hari ababajije ikibazo kijyanye no kushinga mu Rwanda Centre de Recherche ku byerekeye surgeon ya y'imisatsi, chirurgie capillaire. Hari umushoramari wabajije ikibazo kijyanye na West Management no kwihinduramo energy. Hari n'ibindi bibazo byinshi byagiye bibazwa bijyanye na investment, akaba of course n'ibibazo bisanzwe bigaruka muri Rwanda Day, ibibazo biri bijyanye n'umuntu ku giti cye, n'ibibazo umuntu agiye agira ku giti cye akaba yasaba ko Perezida wa Repubulika yamufasha kubikemura. Donc Rwanda Day ni umunsi mukuru, aho abantu babyina bahura na Perezida bakishimisha, ariko ni n'umunsi ukomeye w'ibiganiro byo kuganira ku iterambere ry'igihugu. Rero ikaba ari cyo kintu Rwanda Day
y'umubiri yadusigiye kandi n'izindi Rwanda Day zagiye ziba mu yindi mijyi zagiye zisigira diaspora muri iyo mijyi no muri ibyo bihugu. Mbere yuko tuza kuvugana na wawe uturukiye uhagaze diaspora nyarwanda mu mijyi, nahoze nsoma nasuye urubuga rwanyu rwa ambasade yo mu Bubiligi, cyane cyane nsoma ku mateka yayo, ngo abanyarwanda baba mu Bubiligi barenze hafi 30,000. Ndibaza se muri icyo gikorwa cya Rwanda Day barabonetse bose, ese Bwana Ambasaderi mujya mubona umwanya cyangwa mugiye guhura mukaganira mugahuriza hamwe, bimeze bite? Iyo tuvuga abanyarwanda 30,000 cyangwa se 35,000 mu Bubiligi, tuba ni estimates, ni ukugereranya bitewe n'uko abanyarwanda bagiye baza mu Bubiligi, kuko abanyarwanda benshi dufite muri iki gihugu nabaje nyuma ya genocide yakorewe abatutsi 94, donc bakaba ari abanyarwanda banyuranye bafite background zitandukanye, harimo abo turi kumwe dufatanya mu kubaka igihugu, mu gushyigikira gahunda za leta, hari abatashyigikiye leta, hari ndetse n'abari hagati usanga babaye Babiligi cyangwa se batagifite interest yo kuba yo kumva ko ari abanyarwanda, ku buryo twebwe abo hari n'abavukiye hano mu Bubiligi bakahakurira batavuga n'Ikinyarwanda. Mwanabonye n'abari abana baririmba indirimbo bibaza igihugu, ni abana bavukiye ino mu Bubiligi, abenshi nta Kinyarwanda bavuga, ariko wabonye ko bafite ishyaka n'umurava byo kuvuga ururimi, byo kuririmba indirimbo yubahiriza igihugu imbere ya Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Rero icyo dukora hano dufatanyije na DRB Rugari ni ugukora mobilisation y'abo Banyarwanda, kuko imyaka uko igenda yigira imbere abantu benshi baragenda basobanukirwa, n'abafite ubwoba buragenda bushira, tukaganira, hari abaza kuri ambasade, hari abo dusobanura ko u Rwanda rwifashe bakajyayo, bakajya mu Rwanda, cyane cyane urubyiruko. Ariko icyo nakubwira ni uko ugiye mu Rwanda wese, ibyo yaba yarabwiwe byose bibi ku Rwanda, agaruka aririmba u Rwanda, aho ngaho rwose ni 100%, nta n'umwe ugaruka ngo avuge ati ibyo bambwiye bambuza kujya mu Rwanda byari byo. Ubu rero tuzakomeza dukora iyo mobilisation y'abanyarwanda abo 35,000 tuvuga, ubwo harimo iyo tuvuga 35,000 tuvuga abanyarwanda bose harimo n'abana, ariko tuzakomeza iyo mobilisation kugira ngo no mu myaka iri imbere tuzagaruka ahubwo dukore indi Rwanda Day noneho izajyamo abanyarwanda 10,000, kandi birashoboka no mu Bubiligi. Hari akandi kabazo mbere yuko tuvugana n'uhagarariye diaspora nyarwanda, aho nasomye ndacyari ku byerekeye ambasade y'u Rwanda mu Bubiligi, hari statement nasomye hano iri mu Gifaransa ivuga ngo c'est la diaspora rwandaise la plus ancienne vivant en dehors du continent africain puisque les premières de ses membres sont arrivées en Belgique au milieu du siècle passé. Il y a une ambassade qui cherche à Kangouki. Ese umwami nka ambasade ishesha kanguki kuba mwarageze no kumwe amahirwe mugahostinga inshuro ebyiri Rwanda Day ya mbere abereye iwanyu, ndetse n'iya kabiri dore ndahabereye nuko nkeka ko cyaba ari nk'igihugu nyuma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihugu kindi cyakiriye Rwanda Day inshuro ebyiri. Ese byaba biturutse ku bunararibonye kuba ishesha kanguki, ese si nibyo ubundi nkuko mubizi u Rwanda n'Ububiligi bifitanye amateka, kuko Ababiligi bari mu bakoronije u Rwanda, kuvuga nyuma y'Ubudage, aho Ubudage bwatsindiwe intambara ya mbere y'isi yose, aho umuryango mpuzamahanga witwa League of Nations wahaye ibihugu byose byari bifitwe n'Ubudage ikabiha ibindi bihugu byari bisanzwe muri ako karere, nuko nguko u Rwanda n'u Burundi byahawe Ububiligi
ngo ubirige bu byadministre aho ngaho rero birumvikana ko uko imyaka yagiye igenda hari aba cyane cyane muri yabihe muri za 59 muri za 60 uko abanyarwanda bagiye bahunga hari abahungaga bakaza kugera nino mu bubirigi ku buryo rero hari abanyarwanda babi no kuva kera ndetse hari n'indika abantu batazi buriya abantu benshi batazi na bametisi abanyarwanda bavanze babametisi ngo bavanze na maraso babyawe n'abakoloni b'ababirigi kuba gore b'abanyarwanda kazi hanyuma kubera ko icyo gihe bumvaga ko ubwoko bw'abirabura ari ubwoko butameze neza ubwoko bwanduye bumvaga ko abo bana badashobora kuguma mu Rwanda ko ahubwo bagomba koherezwa mu Bubiligi rero hari benshi boherejwe mu Bubiligi bakakoherezwa muri za Rufurina mu bigo by'imfubyi kandi bari bafite nyina bari basize ba nyina mu Rwanda iyo nayo ni kesi hari hano mu Bubiligi ariko bivuze ko dufitanye amateka maremare hanyuma rero hari abanyarwanda benshi bagiye baza kwiga hano kubera ko ari cyo gihugu leta y'u Rwanda yoherezagamo abana bafite scholarship hanyuma rero na genocide ije abanyarwanda benshi bagiye bahungira hano mu Bubiligi abahungiye mu bihugu duturanye rimwe bakiyaranja bakareba ukuntu baza hano mu Bubiligi niyo mpamvu rero hano usanga hari abanyarwanda benshi aricyo gihugu gifite abanyarwanda benshi i Burayi ndetse ubaremo na Amerika y'Amajyaruguru nta rindi banga n'ukubera amateka u Rwanda rufitanye n'u Bubiligi ariko rero tugomba kubibyaza umusaruro ni nayo mpamvu nkihagera nashatse gusura ama section locale ya DRB uko ari 10 ngenda mbasura kugira ngo tumenyane tuganire turebe n'ukuntu diaspora twayongerera ingufu kugira ngo noneho yinjire ku buryo bugaragara no mu bikorwa by'ubucuruzi no mu bikorwa by'ishoramari ngira ngo president wa DRB Pusheri nyina basaraza kwibasobanurije arakoze cyane ambassador Ndubire tukomeje kubibutsa ko turi kuri One Nation Radio aho turimo kugenda tuganira na ambassador Nduhungire turabona abantu benshi ku isi yose no kugira badukurikira abantu bari mu mpande zose z'isi nta gihugu na kimwe ibihugu byose Asia turabona abantu bari muri mu Faransa bari muri za India mu China ahantu hose urabona abantu benshi cyane tuyote ko nimero uri buhamagare murahamagara 2123 943 uhamagare utange icyifuzo cyawe bitewe na sheje turimo turaganira uyu munsi turabona madamu asa nawe uhageze reka tumuhe karibu muri studio za One Nation Radio muraho alo muraho urabumva alo muraho neza amakuru ni meza yanyu turashimira Imana twubuse ko izuba rimeze n'abaho ngaho iwanyu sisi harashyushye cyane harashyushye nuko buri gihe duhora twinuba nicyo kibazo rimwe tuvuga ko hakonje cyane ubundi hashyushye cyane ariko ubundi tumeze neza ubu kuvuga ngo muri pima ishyushye cyane muri mu bihe by'ubushyuhe cyane aho kuvuga ngo ubu ngubu kamemo harashyushye uretse ko bigera nimugoroba hakaza akantu k'ubukonje gatoya ariko ntabwo bikabije mu by'ukuri ntabwo bikabije turakwakirira cyane kuri One Nation Radio ikugira hano hose in Texas turashaka kukubaza cyane madamu Tuke uri umuyobozi wa diaspora nyarwanda iyo mu Bubiligi mbere y'uko mubaza ibindi bibazo bikurikiyeho izina ryacu hari izina ry'ikinyarwanda mufite mwahisemo izina ryanjye bwite ndavuga izina ryanjye bwite ndavuga izina rya diaspora
izina rya diaspora ni diaspora en fait mu kinyarwanda mu gifaransa tuvuga DRB Rugari donc diaspora rwandaise de Belgique Rugari Rugari rero bya Rugari rero n'ibyo ndikubaza cyane Rugari byatutse ni kuki mwarikije yereka nibyo nshaka kukubwira donc nishyira hamwe ry'abanyarwanda bo mu Bubiligi ligamije guhuza abanyarwanda bose bo mu Bubiligi rikabahuza mu kinyarwanda fait avec la culture y'abanyarwanda ariko rero ridafite uwo riheje urabona ko inahangaha turi benshi cyane turi abanyarwanda benshi ariko dufite imyumvire itandukanye twaje ku buryo butandukanye impamvu ni nyinshi zishobora gutuma tudahura ariko twebwe turavuga tuti reka dushyireho ishyirahamwe rishobora kujyamo abanyarwanda bose witwa ko ari umunyarwanda wese wifuza guhura n'abandi akaba mu Bubiligi akajya agira igihe aba aba umunyarwanda cyane igihe yahuye n'abandi niyo mpamvu twaryise diaspora rwandaise de Belgique ariko Rugari donc ntaho rifunze Rugari ni Rwanda Rugari ni Rwanda Rugari rwose urakoze cyane madame turi kumwe na ambassador ku murongo twagira ngo let you know ko turi kumwe na ambassador ku murongo ku studio turimo turaganira kwanze kumubaza ibibazo bimwe na bimwe utarahagera kugira ngo tugere kuzuzanya twagira tumenye imikoranire y'uyu muryango mwiza cyane by the way nawe uze mbivuga utaraza avuga ati twabakuriye shapo ukuntu mwateguye Rwanda Day kandi mu gihe gitoya kandi bigenda neza cyane En fait ni ibintu n'umuntu atanakwiye kurinda asobanura cyane kuko niba abanyarwanda tuba mu mahanga tudesida kwishyira hamwe tukajya mu mashyira hamwe kugira ngo dushobore guhura nk'abanyarwanda duhuzwe n'umuco nyarwanda duhure mu kinyarwanda en quelque sorte nta kuntu tutakorana na ambasade y'u Rwanda kuko ibiraho ngaho ibaraje mu butumwa bw'igihugu usumubano igihugu cyacu n'icyo gihugu bajemo ariko nanone no kureba abanyarwanda bari muri icyo gihugu ndetse n'uwabagize n'ikibazo bashobora no kugira wenda n'icyo banamumarira uburyo imikoranire ya ambasade na za diaspora za community zishyize mu mashyirahamwe numva ari ibintu bigomba kubaho nta n'impamvu numva yuko bitagenda neza twebwe rero dufite imikoranire myiza na ambasade iyo tugiye kuri ambasade dusa nk'abantu batashye iwabo ntabwo tugenda twikanga cyangwa se ngo wumve ko niba ushaka kubonana na ambasaderi ngo wumve ko bigomba ibintu birebire cyane cyangwa atari bukwakire akora uko ashoboye kose mu gihe gito yafite nawe akakwakira ariko natwe ntabwo tubarushya bien évidemment mais dufite imikoranire myiza tujya muri ambasade twisanga nabo kandi badushaka bazi ko bashaka abavandimwe babo bari bubasubize nk'uko bakifuza urabona cyane ni mumwe ku rubuga tureka twongere tuvugane na ambasaderi urugendo Nkurunziza ndagira ngo niba utwumva ambasaderi muratwumva neza wi ndabumva yego akabazo kandi k'amatsiko mfite ni kwibaza ese umubano wanyu ambasade nyarwanda iri mu Bubiligi iri i Burayi umubano wanyu na Union Europee imeze ute hagati yabo murakoze umubano hagati y'u Rwanda na Union Europeenne wifashe neza kuko na Union Europeenne ni ukuvuga umuryango w'ibihugu by'u Burayi ni abafatanyabikorwa mu iterambere ry'igihugu ndetse na nyakubahwa Perezida wa Repubulika igihe yari ari no mu Bubiligi ejo bundi ntabwo yari yazanywe na Rwanda Day nubwo nawe yaje muri gahunda ahubwo yari yaje ku butumire bwa Perezida wa Commission Européenne Jean-Claude Juncker kwitabira inama yitwa European Development Days ni ukuvuga ni inama yo kuganira ku byerekeye iterambere
akaba rero yaratumiwe ngo avuge ku ngingo zijyanye na nabikorera private sector, uburinganire, gender equality ndetse n'urubyiruko youth. Akaba ndetse nyuma yaho yaranabonanye n'abayobozi batandukanye bo mu muryango w'Uburayi bwunze ubumwe, aribo Jean-Claude Juncker, perezida wa komisiyo, abonana na Louis Michel, umudepite muri mu nteko y'Uburayi, abonana na komiseri ushinzwe iterambere Neven Mimica, arangije abonana na Louis Michel anjyamwe na muvuze Louis Michel, ahubwo abonana na Pascal Lamy nawe ushinzwe guhagararira Uburayi mu byerekeye position yayo nyuma y'icyo bise amasezerano ya Cotonou agenga ibihugu bya CEPE, Afrika na Caraïbes ndetse n'Uburayi. Ngira ngo muri ibyo biganiro nabo bayobozi bose byagaragaye ko bafite babona u Rwanda neza cyane, kuko babona aho iterambere rigeze tugereranyije n'94, tugereranyije naho twatuvuye nyuma ya genocide. Rero bagiye batubwira rwose ko bishimiye ukuntu u Rwanda ruyobowe, ukuntu imishinga banafasha mu gutera inkunga ishyirwa mu bikorwa, ku buryo bwose muri rusange urebye ibiganiro nyakubahwa Perezida wa Repubulika yagiranye n'abo bayobozi bose, usanga u Rwanda ruhagaze neza i Burayi, kandi na komisiyo ya y'Uburayi bwunze ubumwe ishimiye iterambere tugezeho. Murabuze cyane ku cyo kisubizo uduhaye hagati aho, reka dusubire kwa nyina wawe Pulkeri uhagarariye diaspora nyarwanda mu Bubiligi, ariyo yitwa Bugari. Madamu Pulkeri, mwaba uri kunyumva? Ndabumva, ariko izina ryanjye muri kuvuga ntabwo ari ryo, nitwa Nyina Wase. Oh, Nyina Wase, murakoze cyane kudukosora. Nyina Wase Pulkeri, merci. Nyina Wase cyane kuko bishoboka yakire yajemo, ariko ntacyo bitwaye, ariko Nyina Wase Pulkeri. Oui, yego, murakoze cyane kudukosora. Ndagiraga ngo utubwire Rwanda Day yarabaye niki imariye cyane cyane diaspora nyarwanda, mwaba mubera. Ntabwo numvise ikibazo cyanyu neza. Ikibazo nabajije Rwanda Day iherutse kuba yaba yaramariye iki diaspora nyarwanda iba mu Bubiligi? En fait, Rwanda Day nk'uko n'ahandi hose zigenda ziba, ubundi ni umunsi twita ko ari umunsi wa diaspora, ibaho ikinyarwanda, ibaho ikumbura igihugu cyayo, kandi ikagira n'amahirwe ko kuri uwo munsi ibiri buze guhura n'abayobozi b'igihugu cyacu ndetse na perezida, aho tugenda duhana ibitekerezo, tuganira ndetse tugirana ya mpanuro nziza perezida wacu asanzwe duha. Ni umunsi wacu tubaho mu kinyarwanda ariko tuba mu mahanga, kuko ni umunsi w'ibyishimo cyane kuri twebwe, kuko Rwanda Day zose zirangira hari ikintu twungutse, hari ikindi kintu twumva, ndetse n'abanyarwanda bamwe batajya bitabira ibintu by'abanyarwanda akenshi baba baje, ugasanga noneho niho bongeye kugira ya nyota yo kumenya igihugu, yo kuba abanyarwanda rwose, igenda yongera ikintu cyinshi. Murakoze cyane. Yakoze cyane. Dufite abantu benshi benshi badukurikiye ku isi hose, tubona bakurikiye iyo radiyo, aho dukore ari Rwanda National Radio, radiyo ya Diaspora Voice, the voice of y'abanyarwanda bose abari hafi y'igihugu bari mu cyumba, ni radiyo ije ku marirongo, ni radiyo yacu twese. Mu kanya gato rero turagenda tugaruka rero nyuma y'akaruhuko gatoya, tugaruka tuganira na ambasada na madamu Nyina Wase, tuganira bagiye bahura nazo, tugiye tuganira
n'inama batanga kuzimya Rwanda Day zari naziza kuko twagiye muhonda some challenge nubwo ibyiza ari byinshi ariko ntabwo twagiye muhonda n'inzitizi ariko ni Rwanda Day gifite umwihariko ngewe ko zari researcher agiye mbona hagiye nyirugambire hagiye hazamo nagiye mbona abanyamahanga bagiye bazamo ukabona ko umunyafurika w'umutsindi gihugu we ubwe arumva kabisa umunyarwanda akavuga ati naza gute naza gucura gute mu Rwanda byagaragaye ko bisigaye birenze abanyarwanda ahubwo n'abanyafurika bandi bumva bashobora kwisanga kuba ku munyarwanda dukusa n'abagana ku musozo nda ikibazo ngiye kubaza ndakibaza ambasaderi Nduhungirehe twabonye twumvishe byinshi ku byerekeye aba jeune cyangwa urubyiruko rurerure cyane mu mujyi harimo abafite impano za futubolo cyangwa cyane futubolo niyo mvuga cyane kubera ko aribo ejo hazaza hacu cyane cyane muri siporo yacu ese mwaba mugira umuntu umwanya wo kwegera urwo rubyiruko cyane cyane abo bakinnyi hari abantu bavukiye aho batari bagera mu Rwanda harimo harimo n'abakinnyi bakora siporo zitandukanye kandi no muri siporo gusa ese mwahura nabo ese niki mubakangurira kugira ngo icyo kintu cyo gukunda igihugu kigemo tuzabona umwaka utaha rwose cyangwa mu myaka iri imbere u Rwanda rwacu narwo rujya muri Coupe du Monde nk'uko nababwiye hano mu Bubiligi hari abanyarwanda benshi bavukiye ino muri iki gihugu hari n'abahakuriye kandi bakora ibikorwa bitandukanye bari mu mashuri atandukanye bafite za talenta zitandukanye hari ndetse n'abari n'abakina umupira w'amaguru ku rwego rw'umwuga ba professionnel barahari ndetse n'ubushize muri Rwanda Day bamwe muri bo bahuye na nyakubahwa perezida wa Repubulika ubu rero ibiri muri gahunda ya DRB na gahunda ya ambasade ni ukureba ukuntu abanyarwanda bose cyane cyane urubyiruko twarwegera kurushaho abanyarwanda urwo rubyiruko rukaganira bakareba ibikorwa bakora mu rwego rwo gukomeza kwiteza imbere haba mu byerekeye umupira w'amaguru uko yavuze haba mu byerekeye ubugeni n'izindi activite zabateza imbere kuko turi benshi abanyarwanda ni benshi icyo dukeneye rero ni organization no kugira ngo twumve ko turi abanyarwanda dufite igihugu duhuriyeho dufite ururimi duhuje hanyuma tukareba ukuntu twakomeza gutera imbere no guteza imbere urubyiruko ari nako kandi dukomeza kumobiliza urwo rubyiruko kuko hari kuvukira ino biragoye ku munyarwanda hari riso zo guta umuco kutavuga ururimi ngira ngo no kugira ngo aba banyarwanda turebe ukuntu twabigisha ururimi turebe ukuntu twabigisha umuco nacyo ni ikintu cyangombwa cyane hanyuma tukanakomeza kubashyira hamwe kubamubiriza kugira ngo bakomeze kwiteza imbere nkatwe nka ambasade tubibafashemo ku byo bakwifuza nk'urugero nk'abifuza nk'abashaka kumenya u Rwanda hari ibikorwa byinshi biteganywa na guverinoma bigenewe urubyiruko amatorero n'ibindi nejo n'ubu ngubu ngira ngo birahari mu Rwanda ngira ngo ibyo ni ibintu bikomeye tugomba gukomeza gukora ibikorwa bigenewe urubyiruko kugira ngo urubyiruko ruvukire ino cyangwa se rukurire ino rugumane uwo muco rugumane urwo rukundo rufitiye igihugu nk'uko abandi banyarwanda bavukiye mu Rwanda bameze ngira ngo naho ngaho tugomba gushyira ingufu kuko urubyiruko nk'uko bisanzwe bivuga n'u Rwanda rw'ejo kandi hano rurahari ku bwinshi urakoze bwana ambasade ndabifite ikibazo cyakibajijwe nawe urakurikiye tubibutsa ko mwahamagara kuri nimero mushaka kubaza abatumirwa bacu ikibazo cyangwa se icyifuzo mwahamagara kuri 21 3 9 4 3 4 6 6 ariko turimo kwakira ibibazo bari batubaza uyu nguyu yitwa Calixte akaba ari mu Buholandi aravuga ati mwambariza nyina wa se ese umuntu ashaka kwinjira muri Rugari ari mu kindi gihugu kiri muri Europe
haricyo asabwa bibisaba iki kugira ngo unabisobanure rimwe ubundi rugari umunyarwanda wese se uri mu yindi mutimi byo mutimi muri Europe ashaka kuba umunyamuryango wa rugari wakoze icyo kibazo ndumva ari ikibazo twakwibazaho ariko ubundi twewe dushyiraho amashyira hamwe urabona ko mu bihugu byinshi nabo bagiye bakora la même chose donc bose bakishyira hamwe bagakora une association ya communauté iri mu Burundi communauté yo mu Bubiligi communauté yo mu Bufaransa ariko uwo muntu niba yumva ashaka kujya ubundi d'office twebwe kubera ko nta amarembo yacu arafunguye umunyarwanda wese uturutse hanze ashobora kuza akaza atugana donc igihe hari icyo akeneye cyangwa yifuza kuvonana n'abantu turamwakira nta kibazo ariko kuvuga ko ari muri mu Bubiligi affordable kwaba hatuye ubundi niko byakagombye kugenda kwaba hatuye ariko icyo kibazo nibwo bwa mbere nacyumva ubundi ariko amarembo ya DRV arafunguye niba yumva ashaka kujyaza guparticipa muri activities zacu cyangwa mu bintu dukora cyangwa hari n'inama yumva twamugira rwose turi ready kuba twagira icyo tumumarira madam on vous dire que bien nous kora ubwo ndabona kubaza ni mibiye bikorwa mumaze kugeraho mumaze gukora ku buryo ndandi ma diaspora abantu twikira bari njye bashobora kuba ati ari twabigira kuri diaspora nyarwanda ubundi twebwe iyi diaspora yacu iyi association yacu tuyishyiraho kwagiraga ngo abanyarwanda bahure kuko abantu nyuma ya 94 abantu baraje batatanye arabaje bafite nibikomere byinshi hari ikibazo gikomeye cyakindi umunyarwanda cyekundi umunyarwanda atavugana n'undi umunyarwanda atabana n'undi akaba n'ikibazo cyuko hari nabantu babaga mu nzu batagira n'uwo bavugana hari nabapaga abapolisi akaba ariyo bajya kumena urugi bagasanga umuntu yapfuye kera ibyo byose dusanga ari ibintu byuko abanyarwanda tutabana niyo mpamvu rero twagerageje gukora association yo kugira ngo abantu babane abantu bamenyane umuntu ajye amenya amakuru y'undi niba umaze kabiri gatatu utayabona ukabaririza abenshi hari abo twasangaga bararembye ariko badafite umuntu ubareba ikintu rero twashatse kubanza gukora ni ubumwe bw'abanyarwanda guhuza abanyarwanda kuko nta nubwo wanavuga ngo ugiye gukora ikintu cya proje muri abanyarwanda babiri batatu igihe cyaba cyitirijwe abanyarwanda bose ni ukubanza kugira ngo tugire abanyarwanda benshi bashoboka hanyuma nitumara guhura icyerekezo kimwe dushobore gukora de proje ubungubu nk'urubyiruko rurabanza rugahura ubungubu bari mu bintu byo kugira ngo bahure bamenyerane bamenyane bamenye u Rwanda hari benshi baje ari bato cyangwa n'abana havukiye abo bose nabo n'abantu ugomba kubanza kubera ko bagiye mu mico y'abahandi tubagendesha buhoro nabo bakagenda bumva igihugu cyabo niyo processus urimo yo kugira ngo abanyarwanda bahure kuko niyo base y'ibintu byose murakoze cyane rero reka kumeze nshingano bakomeje kudukurikirana muri benshi cyane ndabona bari guhamagara ari benshi cyane ariko bitewe n'amasaha kandi birumvikana abacirirwa bacu nigombye rwose kuba babasha kuduha umwanya wabo ariko noneho mfite nka nk'ibibazo nka bibiri nshaka kugira ngo dusubizeho mpereye kuri nyakubahwa ambasaderi w'u Rwanda mu Bubiligi Olivier Mbonye niyihe message mwabwira nubwo ubutumwa mwabwira abanyarwanda muri rusange muri diaspora zose zitandukanye kugenda bitabo kanya icyo nicyo uraza kudusubiza noneho mbibarize rimwe ndetse na madamu Nyirawase ukatubwira niyihe message noneho wowe nawe wahereza cyane cyane abantu badukurikirana ndavuga cyane cyane bari mu Bubiligi kandi nkore sinteremi nta ngo abantu bawuyoboye nayo mesaje uraza kugenda nubwo ndashaka ngo nifuzaga ko bwana wa ambasaderi yabasha kutubwira muri rusange mesaje aha diaspora zose noneho pandikire maho ukabwira cyane cyane mesaje wahereza abantu dufite umuntu ku murongo ushaka guhamagara reka tumwumve noneho abakuru bacu basubize rimwe ibibazo halo murakumva
yego expectations cyangwa nuhe musaruro umusaruro mwa mwiteze muri Rwanda Day y'ejo bundi waba uhagaze ute se mwa nuhe musaruro umusaruro mwa mwiteze warabonetse icyo kibazo cya mbere icya kabiri tuziko mu 2010 habaye umuhuro cyangwa sinzi niba umuntu yabyita Rwanda Day ariko tuziko abanyarwanda bahuye mu 2010 bagura mu Birigi kuri Bruxelles nanone ayo mahirwe ya kabiri kuba yakopeza Republika aje akahura n'abanyarwanda bwa kabiri bivuze iki kuri diaspora ya yo mu Birigi no kuri ambassade ambassade ndungira hagarariye ikindi kibazo cya gatatu mwabwira iki abantu banenga cyangwa bavuga ko buri gihe yuko yo habaye za Rwanda Day habamo budget isa nkaho ari ukuvuga ngo abantu ba bara batanga amafaranga menshi kuri za Rwanda Day nyamara ariko babirengagije yuko hari uburyo ayo mafaranga agaruzwa twabonye ko habamo muri muwe tourism nk'ubungubu I was doing some research nk'ubungubu buri mwaka n'urugero tubona ko byibuze miliyoni ijana na 31 byoherezwa mu Rwanda ayo mafaranga ava muri umusaruro wa Rwanda Day ni kimwe abwira abo bantu baguma kunenga bakavuga ko habaho gusesagura ku ruhande rw'u Rwanda cyangwa wenda Rwanda Days zigenda ziba inshuro nyinshi ni kimwe mwabwira nk'abo bantu nkasoza ikibazo cya nyuma mvuga ngo ahubwo twebwe nka diaspora y'u Rwanda ni iki mwumva twakora tuwazi this event zihora ziba nyakwa Perezida Afurika ahora aza buri mwaka ahubwo hari izindi ni izihe ngamba mwumva ko twaba natwe tukaparticipatinga ku buryo bufatika none tugafasha event cyane cyane ko ziza zigakorerwa ahangaha ariko zikorerwa n'uruhe ruhare twebwe tugomba kugira ngo ziguye in terms of money murakoze urakoze cyane tubereka abatumirwe bacu bagisubije rwose ibibazo ndakeka ko bakumvaga neza rwose reka tubahe umwanya murakoze ku kibazo nabajijwe na Nsengiyumva ikibazo cya mbere cyari umusaruro twari dutegereje muri Rwanda Day niba twarawubonye ngira ngo umusaruro ahubwo warenze uwo twifuzaga ntabwo twumvaga neza muri iriya minsi ukuntu abantu baza baturutse mu migi yose mu Bubiligi bagaturuka mu bindi bihugu by'i Burayi bakaza ku bwinshi bangana kuriya bakeye maze Rwanda Day ikamera neza hanyuma hakaba nuko yagenze n'ibiganiro byari birimo ngira ngo nabisobanuye kare ibiganiro bifitiye igihugu akamaro ku buryo twaganiriye ku bintu ku ngingo zitandukanye zijyanye n'iterambere ry'igihugu zijyanye na n'ishoramari mu gihugu ku buryo uko yagenze kuva rwose yatangira yarangira byari bishimishije nibyo twakwishimira hanyuma ku kibazo cya kabiri ni kijyanye n'umubonano Nsengiyumva yabazaga ati muri 2010 hari habaye inama ya mbere yahuje abanyarwanda hano i Bruxelles maze hongeye haba na Rwanda Day y'umwaka ni iki bivuze ku banyarwanda batuye hano ni iki bivuze kuri ambassade ngira ngo bigaragaza uko diaspora hano iteye hano nkuko nabivugaga dufite diaspora nini abanyarwanda benshi batuye muri diaspora ni mu Burayi bwose na Amerika yose ni iki gihugu abanyarwanda batuye ari benshi ndetse no mu ijambo navuze muri Rwanda Day nakiranya kwa Perezida wa Repubulika navuze ko Bruxelles ari umurwa mukuru
w'abanyarwanda batuye mu mahanga. Rero ntabwo bitangaje rero kuba Rwanda Day ije uyu mwaka nyuma yuriya mubonano wari wabaye 2010, ndetse turanakeka ko no mu myaka iri imbere hari undi mubonano uzaba, kuko abanyarwanda barahari kandi bafite commitment, bafite ishyaka, bakunda igihugu, bakundanya kwa Perezida wa Repubulika. Ku buryo rero iyo Rwanda Day ije cyangwa umubonano nk'uyu nguyu utumiwe, babyitabira ku bwinshi. Ibyo bigahita binjyana ku kibazo cya gatatu kijyanye na budget ijyana na n'izi Rwanda Days. Irango nk'uko nze nyumva bivuze, abavuga ko ari gusesagura. Abavuga ko ari gusesagura, irango nk'uko nze nyumva bivuze, ni ukureba aho umusaruro uvamo ku gihugu. Umusaruro uvamo ku Banyarwanda. Ni ikintu tugomba kureba. Ikibazo umuntu yabaza ati mbese kuva iyi mibonano yatangira, kuva Rwanda Day zatangira muri 2010-2011, zatanze umusaruro. Aho ngaho rwose tuvugisha ukuri, nta washidikanya ko zitatanze umusaruro ushimishije, ndetse haba ku byerekeye imaje y'igihugu muri ibi bihugu byose, haba ku byerekeye ku bandi banyamahanga, abanyafrika cyane cyane. Mwarabonye ukuntu abanyafrika baza bakishimira Rwanda Day, bakabaza ibibazo, bakavuga batahubwo yaba natwe twageraga Rwanda Day mu gihugu cyacu. Haba ndetse no ku Banyarwanda ubwabo, hari Abanyarwanda benshi bagiye baza muri Rwanda Day kandi batarazaga no kuri ambasade, batazaga no mu bikorwa bya ambasade, ariko bakabona Rwanda Day, bakabona buriya busabane, bakabona iri interaction ihari, bakabona ukuntu nyakubahwa Perezida wa Repubulika yicisha bugufi agahagarara akabumva, agasubiza ibibazo byabo, ibyo adashoboye gusubiza akabiha abaminisitiri ngo babisubize. Kuko iyo urebye Rwanda Day ukuntu ikorwa, nta muntu n'umwe ushyira mu gaciro ushobora kuyinenga, nta kiguzi igira. Ahubwo ikintu Nsengiyumva yavuze kijyanye na hazaza na future ya za Rwanda Day, ngira ngo ni nabyo navugaga kare. Hano mu Bubiligi urebye ukuntu tungana, dushaka gutekereza no mu myaka iri imbere kuzakora Rwanda Day ituvuyemo twebwe twiyorganije nk'abanyarwanda hano batuye mu Bubiligi, tukishakamo amafaranga tukayikora nk'abanyarwanda. Nabyo ni ibintu byashoboka. Ibyo ngibyo rero bigomba yuko dukomeza tukivugurura, tukiyorganiza, tukajya mu bikorwa byari inyungu, ibikorwa by'ishoramari, ngira ngo nacyo ni ikintu kizashyika kikagera mu myaka iri imbere, cyane cyane muri diaspora nk'iyo mu Bubiligi. Ego murakoze cyane nyakubahwa ambasaderi. Ka noneho tujye kuri bya bibazo tugana ku musozo. Reka mbaze uhagarariye diaspora nyarwanda aho madame na waste atubwire n'iyi mesaje yatanga. Mesaje natanga ariko nanjye nagira ngo mbaze mvuge gatoya, kuko Nsengiyumva ndumva yari yatubajije twembi, nanjye kugira ngo yumve icyo ntekereza ku bibazo yatubajije. Ku byerekeye umusaruro, njyewe nk'ukuriye diaspora hano mu Bubiligi, ntabwo umusaruro twagize abantu baje, ntabwo nigeze ntekereza ko tutazababona, kuko abanyarwanda bo mu Bubiligi ndabazi ukuntu bitabira ibintu, ukuntu dukunda Perezida w'igihugu cyacu, ukuntu twitabira Rwanda Day, ndetse n'izabereye mu bindi bihugu tuba twagiye kandi tungana kuri iki. Ahubwo njyewe nuko navugaga nti iyo tugira iminsi yindi myinshi irushijeho twari kuba beje kugira ubundi njyewe uriya mubare ntabwo wa ngoye cyane. Hanyuma kuba Rwanda Day ibaye ntabwo banyumvise umuntu iriya uriya mubare w'abitabiriye ntabwo wakunyuze, wabaye muke ukurikije minsi cyangwa ntabwo wabaye mukeya, kubera ko urebye iminsi twari dufite niko byari bikwiye kungana. Ahubwo njye natekereza ko bishobora, numvaga nshaka kurengaho, ariko uriya mubare wo mu minsi ibiri, nk'uko twakoze mobilisation mu minsi ibiri, twahamagaye abantu mu minsi ibiri, uriya mubare nabonaga ari uwo nguwo turi bubone. Kandi nabyo ni ibintu biba biturutse ku mwanya w'umuntu kugira ngo abone konje ku kazi,
abona uwasigira abana ni ibintu bigoranye cyane kugira ngo bitegure mu minsi ibiri ntabwo byari byoroshye ariko buriya iyo baduha nk'icyumweru tukayitegura icyumweru ahubwo twari kujya muri stade ntabwo twari kujya ahantu hari kuvuga ko yabaye ibaye kabiri hano mu Bubiligi ndumva ndumva ariwe wabisubiza neza kubera ko we niwe ubuzi gahunda zo mu gihugu uko bigenda twebwe ariko iyo tubireba dusanga ari uko perezida wacu adukunda kandi ndumva no muri Amerika hari ubwo ajyayo kenshi yazagiye ziba ahantu kenshi ariko rero twebwe by'umwihariko ababiligi burya duteye ukundi kudasanzwe turi benshi cyane hano mu Bubiligi ntabwo dusanzwe kuko turi benshi hano mu Bubiligi turi benshi pe dufite imyumvire itandukanye ariko tugaparve na kubana mu mahoro yewe naho ngaho mvugira ko turi abantu tuba tudasanzwe abantu tubana neza nta muntu ugongana n'undi nubwo mwamufite imyumvire itandukanye ariko ugasanga neza icyiza ni uko ziriya za Rwanda Day nabo abandi uvuga ngo ntago mwumva kimwe hari abujya kubona ukabona nawe yafashe intebe aricaye no kubikwereka ko kuba umunyarwanda ni ishema rya buri muntu wese hanyuma ku byerekeye bijeyo numva jyewe ndaho cyane kuko bivugwa n'abantu banenga ubutegetsi bw'igihugu urumva rero ntabwo navuga ko ari ugushakisha me nta kindi kintu kindi bavuga ntabwo ba kuba bakoze Rwanda Day niba igihugu cyatekeje gukora Rwanda Day ni kuba babaze mu mibare yabo ibyo yari biri muri budget yabo ntabwo rero najya kuvuga ngo barasesagura kandi uticayeyo ngo ujye kureba ko abo bantu basesagura koko yewe ni uko nguko mbyumva ntabwo nanabitsindaho mba ari ibintu nagomba kugira hanyuma ku byerekeye zino za events za Rwanda Day twebwe nka diaspora twakora iki effectivement natwe twari dukwiye kugira ikintu dukora ubu ngubu hano mu Bubiligi amabusi yatwaye abantu ni asharje ya diaspora y'abanyarwanda baba hano mu Bubiligi ntabwo ari leta yabirishe urumva ko ni contribution natwe tuba dutanze kugira ngo icyo gikorwa gishobore kuba iwacu nuko abantu bavuga ngo basesaguye bagize gute nuko baba bataje ngo barebe uko ibintu bigenze ukuntu ibintu bimeze ahubwo turagira ngo tujye tubatumira bajye baze bumve noneho banavuge n'ibyo biboneye kwa kenshi ntabwo baba babibonye n'ibyo baba basomye kuri za internet ugasanga bitagize njyewe rwose ikintu nasaba abanyarwanda mahanga abanyarwanda tuba hanze abanyarwanda bo mu Bubiligi ni ukugira ubumwe ukarangwa n'indangagaciro z'abanyarwanda kuko niyo pilier ni tuta umuntu utabayeho gutyo akajya gufata imi ushaka kwigana iby'abazungu nta ingendo y'undi iravuna twari dukwiye kubana tukagira ubumwe bw'abanyarwanda tugakunda igihugu cyacu tugakundisha igihugu cyacu abantu kuko niryo shema ryacu natwe kuko nanjye ntakunda igihugu cyanjye se ubwo njyewe harya ubwo abandi bankunda gusa ndumva ariyo message ngewe natanga niyo ubumwe bw'abanyarwanda baba muri diaspora urakoze cyane turimo tugana ku musozo abakoze madamu nyina abakurikiye kino kiganiro babiri banditse babaza ambassador yitwa Muhire ari mu Bufaransa ndashaka kubaza ambassador ikibazo gikurikira buri gihe tubona iyo perezida agiye ahantu abazwa ibibazo biba byananiranye ni iki nkamwe muteganya gukora kugira ngo mukemure ibyo bibazo bitagombye gutegereza perezida mbese ni ikibazo yari afite kuko byagiye bigaragara ko muri Rwanda Day mu Bubiligi abantu benshi bafite ibibazo ariko nuvuga ni ntabwo ari mu urakoze cyane ikindi ni undi ni icyifuzo yitwa Bertrand akaba atuye hano muri Texas we yanditse avuga ko nashakaga gushimira Rwanda Day 2017 kuba haritawe no gukoresha ikinyarwanda mu maspeech yose yatanzwe ni ikintu cyiza cyane ikintu cyiza cyane rwose
So, yeah, the ambassador has to go to the source. Murakoze ku kibazo cya Muhire nibyo koko muri session interactive mu kiganiro gikurikira ijambo rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika muri za Rwanda Day zose habamo ibibazo n'ibyifuzo bitandukanye harimo n'ibibazo ibibazo by'umuntu ku giti cye nubwo bwose mu myaka ishize byagiye bigabanuka kubera ko organisation ya Rwanda Day ishyiraho uduseke igashyiraho na email kugira ngo ibyo bibazo ababifite babibaze kugira ngo twe twibande ku bibazo rusange bireba igihugu rero ku wa gatandatu nkuko mwabikurikiranye ibibazo byinshi byari ibibazo rusange bijyanye n'iterambere bijyanye na n'ishoramari bijyanye n'amaproje runaka ndaba byari ibibazo rusange haje ibibazo nka bitatu cyangwa bine nyirango bijyanye n'abantu ku giti cyabo ibyo rero nibyo twe nk'abayobozi tugomba gukurikirana kugira ngo turebe ukuri kwabyo turebe ukuntu twabikemura si umwihariko wa Rwanda Day gusa ariko kuko na n'ingendo nyakubahwa Perezida wa Repubulika ajyamo mu turere n'intara zitandukanye ibyo bibazo biba bihari rero icyo tugomba gukora twe nk'abayobozi ni ugukemura ibyo bibazo bitagombye kugera kwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngira ngo byigeze no kuvugwaho nyakubahwa Perezida wa Repubulika yagiye mu karere kamwe agasaba abayobozi yuko bazajya bagira umunsi wo gukemura ibyo bibazo by'abaturage natwe rero na za ambasade tuborana n'abaturage b'abanyarwanda batuye mu Bubiligi bakatugezaho ibyo bibazo bizanakomeza mu minsi iri imbere tunahereye no ku bibazo byabajijwe muri Rwanda Day hanyuma ikibazo cya kabiri ikibazo nyako cya Bertin muri Texas nibyo koko ikinyarwanda cyarakoreshejwe muri Rwanda Day ni ibintu byiza bavuze amagambo bose bakoresheje ikinyarwanda ngira ngo mwanabonye yuko na badasanzwe bavuga ikinyarwanda neza bakoze iyo bwabaga barakivuga ni ibintu byiza rwose mu kubaza ngira ngo ni kushere niwe batwigishije kukivuga neza byaba ahubwo wavuga ni natubwire nubwo yarangije kutubwira ko nabyo ese byaba ari umwihariko mwagize wo kubica ikinyarwanda kugira ngo babashe kugikoresha neza ari wo numvishe ari kuryo cyaramyoheye kurya cyaramyoheye kuko nari ndi kwishima yavugaga ntabwo numvaga amakosa numvaga ahubwo umuhate afite wo kuvuga icyo kinyarwanda madamu mwaba mwaragize uruhare mu kwigisha abo bantu ikinyarwanda cyangwa no kubategura sinca hari niba atari ibanga nta ruhare rega twabikizemo erega iyo uri umunyarwanda ntabwo ari ibintu uba waratomboye muri loto niko ariko Imana iba yarabigennye areba abana batazi ikinyarwanda ubu ngubu bari kwiga ikinyarwanda mwabonye na babandi baririmbye imino nasiyonali abana b'impinja baririmba ikinyarwanda n'abana bari kwiga ikinyarwanda ariko rero n'abandi bose bagira Day mu bindi bihugu hose bari bakwiye no kureba la signification ya Rwanda Day niba ari Rwanda Day umunsi wa Rwanda ni umunsi w'abanyarwanda no gukoresha ikirimi cyawe ntabwo numva impamvu twakora Rwanda Day tukayikora mu cyongereza burya numva biberamye ni ukuvuga ko rero ubutaha n'izindi day zose bazajya bakora uko bashoboye ku buryo bavuga ikinyarwanda gipfuye ariko ikinyarwanda niho biba byiza ariko ubundi twebwe byabaye spontane nta muntu twabwirije ngo avuge ikinyarwanda niko wumvaga uhaguruka ukavuga ikinyarwanda kuko uri mu banyarwanda kandi rero abanyarwanda aho bageze nk'uko nabivuze aho tugeze hose tuhagira u Rwanda niba ari u Rwanda rero tuzajya tuvuga ikinyarwanda twakangurira ariko abandi nabo kujya babikora gutyo ndumva ariho byaba byiza ku Rwanda ahubwo abatabyumva tukabasobanurira bakagira umusanzu ndetse ariko ikinyarwanda cyo cyane rwose cyane ikibazo ni uko tuba dufite inshuti z'u Rwanda ariko nazo twajya tuzisobanurira ariko umunsi ukaba w'abanyarwanda rwose
mukuri ujye ndagushikira cyane ngo nabandi bantu bakurikira gatano kandi bari mandi ama diaspora tandukanye cyo kintu tugomba kukigira kuri kuri Rwanda byabere mu bwo siko narabishimiye akintu kinjoyera nko kugira amahanga cyangwa umuntu abuze inyarwanda bigaragara ko kwihata ariko akajya ngo muhane Icyo tuzi barayitubwiye iyi radio barayitubwiye njyewe nayibwiwe na perezida wa RDGN ni we bitubwiye ku rubuga duhuriraho atubwira ko hari radio ya diaspora yatangiye ariko twayigiyeho tukumva hariho umuziki turavuga tutugureka dutegereze cyo koze turayishyigikiye cyane effectivement abantu bo muri diaspora twari dukeneye ahantu natwe tuganirira tukajya twishanja tugakomeza natwe tugakora urundi Rwanda nkuko abandi nabo bagenda bazigira hirya no hino tugahitisha amakuru yacu tukamenya iby'iwacu ni radio rwose nziza dushyigikiye twese ubwo rero ubwo ibiganiro bitangiye ubwo nizeye ko bitazahagarara ahubwo navugaga ko nabo bantu babohereje za message bafite ibibazo bashaka kutubaza kandi tutashoboye kubaza kubera igi gusubiza kubera igihe wenda mwabyandika mukazabiduha tukaba twabisubiza par email mukazabaha ibisubizo twaba twabahaye yego cyo kintu ni cyiza cyane kuko contact zanyu turazifite haba email zanyu wamugani twaha contact zanyu makakomeza kubabaza ikibazo ambasaderi wo mu Rwanda mu Bubiligi nawe natubwiye kubyerekeye iradiyo yaba yayumvishe gute iradiyo nange nayimenye mu minsi ishize narayumvise bayivuga kuri njye ntekereza ko ari igitekerezo cyiza cyane kubera ko burya hari ikibazo kiri mu banyarwanda batuye hanze mu byerekeye communication gutangaza ibikorwa byabo nk'umuntu w'umunyamahanga uba kuri radiyo gusa agashaka radiyo yo kuri internet y'u Rwanda cyangwa y'abanyarwanda image yagira ku Rwanda ntabwo ari image nyakuri kubera ko aba ari kuri ama radio turabazi ni ngombwa rero ko abanyarwanda
ba kundi igihugu cyabo nabo bagira radio nkingi bakagira ibiganiro bifatika biganira ku iterambere ry'igihugu ibiganiro biganira kuri kubyerekeye ubuzima bwa diaspora hirya no hino ku isi kuko dufite amashyirahamwe za diaspora mu bihugu byinshi byo ku isi ariko ugasanga ibikorwa ntabwo tubisangira ntabwo tubizi neza ngirango radio nkingi rwose izadufasha no kuzakomerezaho akajya haba ibiganiro mukajya muha ijambo abayobozi ba diaspora haba ku rwego rw'igihugu haba ndetse no ku rwego rwa section locale nk'hano mu bubirigi dufite ama section locale hari za activities ziba mu mujyi umwe nk'ubu hano mu bubirigi kwa gatandatu ejo bundi hari ubusabane bwa diaspora yo mu gihugu twa Leuven hanyuma kwa gatandatu kurikira akazaba imikino y'umupira n'imikino ya basket mu mujyi witwa Namur hari n'ibindi bikorwa bizakorwa mu kwa karindwi n'ukwa munani ngira ngo ibyo bikorwa byose tugiye tubisangira radio yanyu igaha ijambo ababishinzwe ngira ngo byatuma habaho cohesion muri diaspora y'u Rwanda ku isi yego hari gahunda dufite kugira abantu bahagarariye mu madiaspora atandukanye nk'abantu bose bari bashinzwe itangazamakuru aho batugeza nabo amakuru tukagenda abona resulta y'iyo mikino iba yabaye mu biganiro byacu reka twashimire ku mwanya wanyu mwaduhaye rwose reka mbikore nk'umupasiteri ndavuze ngo Imana ibahe umugisha rwose kandi murakoze cyane gashe murakoze cyane ni ukuri turabyishimiye cyane kandi ni iby'agaciro ubutaha tuzatubakenera rwose nk'uko mwabitwemereye tuzatubagera murakoze kandi murakoze namwe ariko cyane rero babwire ko gukurikirana kandi mukomeje kuba mwumvaganye One Nation Radio akadomo One Nation Radio akadomo org aho ushobora kwadusanga babyumva neza rwose abashobora kuba bafunguye kano kanya radio zabo bakaba bumva tugana ku musozo ni ikibazo turaza gushikigana rwose twagiranye n'abayobozi bacu kuri YouTube banda gushimira cyane cyambere gushimiraho cyane rwose urabizi turimo ibyo ngo bisibo ijwi rya wari rwose rwose nkagira ngo uyu munsi ntabwo wafunze ariko wafunze ndabizi dushimire abantu bose badukurikiranye ni ukuri nanjye ndishimye kuba benshi ntabwo twabivuga ngo turangize urebye lisite ufite Bahati. Yeah. What a good guy. Bye.